izina rya Yesu Kristo. Mu gihugu haracyari abagabo, haracyari abagore, haracyari abasenzi, haracyari abahumanura inkono, haracyari abananiza uburozi gukora, haracyari abasengera abantu bagakira, haracyari abarambika ibiganza ku bantu bagakira, haracyari abomora imitima, haracyari abarwana intambara nziza zo kunesha. Nkuko Paulo yabivuze ngo narwanye intambara nziza yo kunesha, arangije aravuga ngo narinzi ibyo kwizerwa ngibisigaye mbici wikamba. Ni ntambara ariko nziza. Naho ubugome bwagwira ngo gukiranuka kuzarushaho kuba kunini, ngo naho umwijima waba mwinshi ngo umucyo uzarushaho kuba mwinshi. Ni iterambere ryinshi cyane rihari. Umuntu arumva yihagije kuba wenyine, ubundi se bwo waba uri wenyine n'ubundi washatse umugabo uri wenyine, ibishoboka warabyihaye. Amafaranga wari uyafite waba umucyurira kuyafite, wa mugabo waba ucyurira umugore ufite amafaranga ugiye wamererwa neza, n'ubundi nabo yihaye ibyo ashaka mu busore bwe. Nawe wa mugore ushobora kubwira umugabo ko umurusha amafaranga, ariko mu by'ukuri wo mushatse hari icyo mukeneho kirengeje amafaranga wari ufite. Ndimo ndibaza rero kugeza uyu munsi wa none, ariko mbere yuko muhondana subira mu rusengero, musubire mu rusengero babakatiye imitanga. Dayimoni aruhereza hanza hari imyuka. Icyo utazi niba utazi Imana. Umuntu ashobora guhagarara ku irembo ryawe gusa akavuga amagambo akohereza imbaraga z'abadayimoni. Wabyuka agasuhuza undi bagapfa korogeti, bagapfa inkweto, bagapfa isogisi, bagapfa ikintu runaka. Ndagira ngo ubwire ngo nudakora, nudashaka Imana ngo wegere Imana, wegere Kristo, igisubizo kizaba kimwe. Umurenge urahari, tugende tubikemure. Ariko kandi mbwize ukuri ngo mwijuru mwa mudatandukanye no mwisuragabo no mwijuru kagabo. Bibiliya iravuga ngo ijambo rimwe ku munyabwenge riba rihagije. Uzi icyo ashaka, iminota dufite yose ni igiciro kandi ni iy'ingenzi. Tukwemerere rero tujye mu ijambo ry'Imana dusanga mu butumwa bwiza. Amini mu gitabo cy'umuhanuzi, aya magambo yanditswe n'umuhanuzi Elisa, ariko tuyasanga mu gitabo cy'Abami, cyangwa si iyo mirimo yakozwe n'umuhanuzi Elisa, ariko tuyasanga mu gitabo cy'Abami ba kabiri, ibice bine guhera ku murongo wa 38. Bibiliya iravuga ngo bukeye Elisa asubira i Gilugali. Icyo gihe hari hateye inzara. Hariho ubwo abana b'abahanuzi bari bamwicaye imbere. Abwira umugaragu we ati, shyira inkono ivuga kuziko utekera aba bana b'abahanuzi imboga. Umwe muri bo arasohoka ajya ku gasozi gusoroma. Umwe muri bo arasohoka ajya ku gasozi gusoroma, ahasanga imitanga arawusoroma, awusoromaho intanga. Areka umwenda we azuzuzamo, araza azikekera muri ya nkono batetsemo imboga kuko batari babizi. Bahishije barurira abagabo ngo barye. Bakirya izo mboga baraboroga bati, yewe muntu w'Imana, mu nkono harimo uburuzi, ntibarushya bayiryaho. Aravuga ati, nimunzanire ifu. Aragenda ayijugunya mu nkono, aravuga ati, mwiyarurire bantu mwirire. Nuko basanga nta kibi kirimo mu nkono. Inshuti za Yesu, aya ni amagambo y'ubwami bw'Imana. Uku ni ukuboko kw'Imana kujya gukora aho abantu badashoboye gukora. Iki gitondo tuzindiwe no kuvuga Imana ishobora byose, kandi tuje kuvuga Imana itahinduka kandi itananirwa. Mu gihe icyo ari cyo cyose Satani yaba yagusabye, mu gihe icyo ari cyo cyose umwanzi yaba yagambiriye kukunesha, Uwiteka yakuneshereza igihe cyose waba uri ku birenge bya Yesu. Ndashaka kumbwira ngo mu buzima bwa buri munsi abantu bashatse Imana, kandi mu by'ukuri buri muntu wese umubaje afite uburyo yizeye kandi afite uburyo yiringiye. Ariko nshuti za Kristo, nyakumbwire ngo kwizera k'umutima wawe ntago guhumanura rimwe na rimwe inkono zawe. Nimvuga inkono ndaza kugarukaho ku ruhande. Elisa yasengeye abana b'abahanuzi, baramutakiye baramutakambira. Ijambo ry'Imana irambwira ngo baraza bamwicara ku birenge ngo hari igihe gikomeye cy'inzara, ngo asubira igira ugari. Papasi yari mutwaye ko ari kugira ngo afashe aba bana b'abahanuzi, ryari ishuri rye, bari abana bigiye ku birenge bye. Ibi nabyo ni byiza. Njye nibaza umuntu rimwe na rimwe udafite Imana, nkavuga ngo ubuhungiro bwawe ni ubuhe, havuga ngo mbese iyo bikomeye utabaza nde? Dufite ibihe by'iyi minsi byaho buri muntu wese yemera kwazi, ariko reka nkubwize ukuri ngo ukeneye kurerwa, kandi ukeneye kuba ufite umuntu wiyambaza mu gihe gisa nk'iki. Ukeneye itorero, ukeneye kuko mu nshingano ufite n'ubuzima bwawe bwonyine kubukontorora kiba ari ikibazo. Ongeraho rero kuba Imana yaguhaye inshingano y'akazi, ongeraho kuba Imana yaguhaye urugo, ongeraho kuba Imana yaguhaye kuyobora, ongeraho kuba Imana yaguhaye inshingano zitandukanye, yaguhaye umugisha, yaguhaye business, yaguhaye uracuruza hepfo, uracuruza haruguru, ufite aha n'aha. Bibiliya irambwira ngo azamurwa no kureba aba bana b'abahanuzi. Agezeyo ngo arimo baganiriza, abwira umugaragu we ngo shyira inkono ku ziko.
iyo ntiyayisengeye, iyo nkono yo ntiyayisengeye. Abo yicaranye nabo bari comfortable, bari batuje, ariko icyo bari bategerejemo igisubizo Satani yari yahatereye. Hari igihe uburi imbere y'Imana ugasenga ariko ugasanga yanyuze mu rugo rwawe, hari igihe uburi imbere y'Imana ugasenga ariko ugasanga yaciye mu mwana wawe, hari igihe uburi imbere y'Imana ugasenga ugasanga yanyuze mu mugabo, hari igihe uburi imbere y'Imana ugasenga ugasanga yaciye mu mukozi wawe, hari igihe uburi imbere y'Imana ugasenga ugasanga yanyuze mu muryango, ndashaka kuvuga ugasanga yanyuze mu business, yanyuze mu ishuri, yanyuze muri mwarimu, yanyuze muri nde. Ariko iki gitondo hari ikintu kinzinduye kuvugana nawe, ngusaba no kujya imbere y'Imana, ngusaba no gusenga ugasengera byose icyo utunze n'icyo n'ikiri mu nzozi zawe. Hari igihe wowe ubwawe ubona uri mwiza imbere y'Imana, ariko agafata inzozi yawe akayica, yayicisha inshuti zawe. Bibiliya irambwira ngo abari bahuriye muri Kristo bari bazanywe n'Imana, bari baje gusenga Imana. Elisa azindurwa no kubafasha no kubaha umurongo w'ubuzima, azindurwa no kubaha icyerekezo no kubakomeza, yongera kubibutsa ibyo yavuganye nabo bicaye ku birenge bye. Ariko nk'umugaragu w'Imana aravuga ati kantekera abana banjye, mu gihe ngo bari batetse umwe muri bo arasohoka. Burya ibintu bitwica n'ibintu byica abantu b'Imana ntabwo ari bitakuzi. Satani ahiga hazi, atera hazi, kandi ntajya atera hatari ubutunzi, ntajya ashaka hatari igisubizo. Iyi tariki tugezeho ni igihe cyo kumenya ibintu byose ukeneye mu buzima bwawe. Ntugende wenyine ukagenda n'iyerekwa ryawe, ukazamukana n'inzu yawe, ukazamukana n'abana bawe, ukazamukana n'urugo rwawe, ukazamukana n'akazi ukora, ukazamukana n'abakozi bawe, ukagira igihe cyo kubasengera ibintu byawe. Kuko inkono ni ngari, iyi nkono yiteguwe kurya abantu benshi, akazi kawe kiteguye gukiza abantu benshi, amaboko yawe yiteguye kwagura abantu benshi, ururimi rwawe rwiteguye kuzura abantu benshi, business yawe yiteguye gukiza abantu benshi, umuryango wawe yiteguye kuzamura abantu benshi, amaboko yawe yiteguye. Ariko hari igihe usanga umuntu asenga ariko ibyo akora ntabisengere, inkono atekeyemo ntayisengere, urugo rwe ntarusengere, abana be ntabasengere. Kambwira ngo iki gitondo nzanywe no kukubwira ngo ibintu byose bigufataho byereke Uwiteka Imana nyiringabo, bibere maso, haguruka ushake Imana. Nshobora wowe gutanga icyifuzo, ndavuga intege nke zigenda zigaragara. Umuntu akubwiye ati pastor mfite icyifuzo runaka, icyo ni cyo ku giti cyawe, ariko noneho urugo rwawe ninde warwikorera utari wowe, ninde wagusengera abana bawe utari wowe, ninde wamenya inzu yawe ibibazo bihari utari wowe, ninde wasengera uburiri bwawe, ninde wasengera icyumba cyawe cy'ububiko, ninde wasengera umuhamagaro wawe, ninde wasengera igikundiro cyawe ngo kize, ninde wasengera. Ndimo ndavuga ngo haguruka nshuti ya Kristo. Elisa aragabura ariko ntiyagabura, arahumanura imitima yabo, kuko bari imbere ye. Ariko inkono bariragamo, inkono bari bategerejemo ubuzima, inkono bari bategerejemo ibyiringiro, inzira zabo. Birambwira ngo umwe muri bo arahaguruka, ahaguruka nk'ugiye hafi aho ngaho, nangwa se nk'ugiye no kwihagarika, ngo ageze hanze ahasanga imitanga, ngo asorome intanga, ngo akuramo umwenda we. Uzi ko ari abantu kugeza uyu munsi wa none niba utabizi b'ubuzima bwabo bafashe icyemezo cyo gukuramo agaciro kabo no kwiyambura ubumuntu bwabo no kwemera gukoza isoni ubuzima bwawe. Uzi ko ari abantu Satani akoresha agahagurukira umuryango wawe, akawushyiraho ikirego utazi, agahagurukira itorero Satani akamunyuramo, agahagurukira umushumba, agahagurukira urugo rwa runaka, agahagurukira abana ba runaka, agahagurukira ubutunzi bwawe. Ndagira ngo ubwira ngo iki gitondo ukeneye kuba wicaye ku birenge by'Imana. Uyu mwaka ukeneye gusenga Imana. Ibibazo byinshi mufite ntabwo ari impamvu. Satani aratera ariko akoresha abantu, aratera ariko akoresha imyuka yikorana n'abantu, ngo arasohoka akuramo umwenda we, akuramo bwa bwiza yari yicayemo, akuramo cya gitinyiro yari afite imbere ya Elisa, akuramo ya mavuta yasigirwaga imbere y'umugaragu w'Imana, asasa hasi umwenda we. Ndimo kuvuga ubuntu bw'Imana bwari bumuriho, ndimo kuvuga imbaraga z'Imana zari zimuriho. Abantu benshi bajya banibaza no musengera akavuga ngo runaka n'ukuntu yari umukozi w'Imana, ngo ariko Satani yamunyuzemo. Yes, yafashe icyemezo cyo gukuramo umwenda yari yambaye, yemera kuroga iyo nkono, yemera kwanduza iyo nkono, yemera kugirira nabi uwo muryango. Ariko ndimo ndavuga ngo bafite
amahirwe bari kubirenge by'Uwiteka Imana nyiringabo. Ndagira ngo ubwira ngo ikino gitondo niwongera kwibaza ngo kuki waba ufite urugamba, kuki umugabo yabagiye, kuki umugore yabahindutse, kuki abana batakumva, kuki ubukene buje, kuki business zipfa. Hari abantu mu buzima bwabo Satani gambiriye gukoresha no kwambura imyenda yabo bagakata imitanga bakajugunya mu buzima bwawe. Ariko haguruka usenga Imana. Bibiliya irambwira ngo hari hateraniye abagabo babana b'abahanuzi, bari abagabo gusa bari bateraniye. Niyo ryari ishuri rya Elisa. Reba aba bagabo bose rero bose hari imitanga. Reba izungu busura yazo. Reba abo bana icyerekezo cyabo. Reba ntawe ubagitaha, ntawe ubagikeringa urugo, ntawe ubakibaza ibimufataho, ntawe ubagitekereza ibimureba. Iyo mutangiye kuvugana, induru ziravuga, intambara ziraba. Ariko ndimo ndahamagara Imana ya Israheli, gutabare wa mugore we, gutabare wa mugabo we, tabara ubucuruzi bwawe, tabara abana bawe, tabara inzozi yawe, tabara iyerekwa ryawe, tabara itorero ryawe, tabara buyobora, nawe gutabare mu izina rya Yesu. Icyo tutazi nuko hagati y'uwo muryango harimo uwakata umutanga, hagati y'uwo murimo ukora hari uwakata umutanga akawugabura. Bari bicaye ku birenge bya Elisa, bose bagaragara nk'abafite inzara, inzara y'ubumana. Elisa nawe ngo mu gihe yabagaburiraga aranabatekeshereza, ashira ibiryo mu nkono, abwira Gehazi ati genda uteke, aba ngaba babe biga bamaze igihe kinini ntacyo bakira, kambafashe mu mwuka ariko mu mubiri ntiyahakayaringa, kambafashe mu mwuka ariko mu mubiri ntiyahitaho, mu gikoni ntiyahitaho. Hari igihe umuntu ava mu rusengero imitima ukize yabakirenga amarembo y'urusengero agahura n'umutanga ako kanya, akaza mu rusengero afite inzara n'inyota akanagaburirwa, waba ugitandukana nawe umutanga akabarawuriye. Nta muntu wigaburira, umuntu wese afite umugaburira kugira ngo yandure. Satani afite abagore yambaye ubusa hanze aha. Satani afite abagabo yambitse ubusa bakuyemo imyenda yabo kugira ngo basenyere abandi. Afite abagore yambitse ubusa kugira ngo basenyere abandi. Afite abantu arimo gukoresha kugira ngo bice inzozi z'abandi. Afite abantu arimo kwanduza kugira ngo banduze abandi. Ariko ndimo ndasenga Imana ya Israheli. Nubwo bimeze gutyo, haracyari ba Elisa, haracyari abagaragu b'Imana. Turacyahari tukubake, turacyahari tugufashe, turacyahari duhumanura izo nkono, turacyahari ntabwo uri bupfe. Ibi ndabivuga mu izina ry'Uwiteka Imana nyiringabo. Turacyahari mu izina rya Yesu Kristo. Mu gihugu haracyari abagabo, haracyari abagore, haracyari abasenzi, haracyari abahumanura inkono, haracyari abananiza uburozi gukora, haracyari abasengera abantu bagakira, haracyari abarambika ibiganza ku bantu bagakira, haracyari abomora imitima, haracyari abarwana intambara nziza zo kunesha. Nkuko Paulo yabivuze ngo narwanye intambara nziza yo kunesha, arangije aravuga ngo narinzi ibyo kwizerwa ngibisigaye mbiciwe ikamba. Ni intambara ariko nziza. Ntabwo Elisa yagiye kurwana y'umubiri. Bibiliya yarambwira ngo yarahagurutse ngo bagitangira kurya, bose barasharirirwa baribwa munda, ubuzima burahinduka. Reba umuntu wahuye n'umuntu urwaye munda ku isura ye haba habigaragaza, aba babaye, aba yijimye, abatonekara. Bibiliya irambwira ngo ako kanya arababwira ngo nimugende munzanire ifu. Bari bakicaye ku birenge byo barataka, baramubwira ngo mwami, baramubwira ngo nyakubahwa, baramubwira mugaragu w'Imana, inkono bayiroze. Abo bari bicaye ku birenge bya Elisa basenga, ariko abandi baca inyuma bajya kwangiza ibiri inyuma. Abandi baca mu bikona, abandi baca mu bikara, abandi baca kubayoboza, abandi baca hehe, abandi baca hehe. Ndagira ngo urebe aho Satani yanyuze, ndagira ngo urebe inkono yawe yaroze. Ahari bamwe yaroze amaraso yanyu, ahari bamwe yaroze ubuzima bwanyu kutazigera munezerwa, abandi yaroze imitima yanyu, abandi yaroze ibikoresho byanyu mukoresha. Buri cyo ufashe cyose kiragenda. Amafaranga ufashe ntabwo umenya hava, niho abantu batoriye kuvuga ngo ni inyasi, ntacyo bafata. Icyo bafashe cyose Satani arakijyana. Hari abiyambuye ubusa ku bwanyu. Ariko ndimo ndasenga Imana ya Israheli gufashe kino gitondo. Muze mu nzu y'Imana, muze data bafashe, muze haracyari ibyiringiro. Inkono zirahumanurwa, zirahumanurwa. Iyo wowe uri muzima ukamenya ko inkono yawe yarozwe Uwiteka aragukiza. Ikibazo ni ugupfana n'inkono, ikibazo ni ukukuroga bakaroga n'inkono, byose bikajyana. Ariko niba bararoze inkono wowe ukaba uri muzima, urakira mu izina rya Yesu Kristo. Niba bararoze inkono ukaba uri muzima, urakira mu izina rya Yesu. Imitanga ihari ni myinshi, imitanga irahari, irahari bagaburira,
irahari bakugaburira, hanze hari amagambo asharira nk'ubushebwe. Ayo Pawulo yagize ayavuga abwira Timoteo, aravuga ngo amagambo yabo azaba aryana nk'igisebe kimufunzo. Arahari jambo umuntu yakubwira umutima ugakomera kukamara umwaka utaryibagiwe, rirahari. Bara ubugome burahari, ubujura burahari, buteka mutwe burahari, ibikomeretsa imitima birahari, ibyanduza abantu birahari. Ariko ndimo kuvuga ngo nubwo bimeze gutyo, hari amavuta bimira bunguri. Jambo ry'Imana ravuga ngo naho ubugome bwagwira ngo gukiranuka kuzarushaho kuba kunini, ngo naho umwijima waba mwinshi ngo umucyo uzarushaho kuba mwinshi. Ndiye kubwira kino gitondo shuti ya Kristo, ngwino munsi y'Imana, ngwino Yesu akugirire neza, ngwino Data kwishimire, ngwino zana zana uwo mutanga, amen, zana iyo nkono yawe ihumanurwe, zana umutima wawe uhumanurwe, zana urugo rwawe, zana abana bawe, zana icyerekezo cyawe. Uyu munsi uganurira umuntu inzozi yawe, kamubwira plan A, plan B, ukamubwira uti mfite gahunda iyi n'iyi, ariko nibyanga ndakora ibi n'ibi, icyo akagihera hakagutekera umutanga, icyo akagihera hakiyambura ubusa, kavuga ati twaganiriye, nasanze ashaka kujya mu Bushinwa, nasanze afite umushinga munini, reka nshaka uburyo nica urugendo rwe, reka nshaka uburyo mbizimiza, akagupangira akakugaburira umutanga mu kanya gato. Ariko ndimo ndavuga ngo hari mu gihugu cyo mu ijuru, Danieli yigeze avuga, aravuga ngo mu ijuru hari Imana. Tambuka wegerere isa wawe, tambuka uze mu nzu y'Imana, hari imbaraga zibohora, hari imbaraga zikiza, hari imbaraga zimira bungura imbaraga. Mose umwe Imana yatumye Mose kwa Farawo, ngo hageze Uwiteka aramubwira ati Mose yabaje Imana ngo nakwerekana iki, nizihe facts, ni cyo kimenyetso cyerekana ko ari wowe wantumye. Uwiteka aramubwira ngo ufite iki mu ntoki, ati n'inkoni, ati shyira hasi, hinduka inzoga, tongera ufate, hinduka inkoni, ati ngaho genda. Farawo nakomeza kugutindaho umwereka ibyo, ngo ageze yashyize hasi ya nkoni, hinduka inzoka. Farawo aravuga ati ibyo nibyo, ibyo nabyo, ngo hamagarize iwe, noneho ziza ari nyinshi. Ngo ariko iyo Mose irasama imira za nzoka zose, hari imbaraga zimira izindi. Iyo uri ku birenge by'abagaragu b'Imana, iyo uri ku mukubaho kw'Imana, naho buri kibazo wibaza kuki cyanze, hari uwiyambuye ubusa ku bwawe. Satani yiyambuye ubusa gusenya, yiyambuye ubusa gusenyera abagore, yiyambuye ubusa gusenya ingo, gusenyera abagabo. Uyu munsi hari ikibazo kinini kiri mu miryango, niba hari ikibazo kinini kiri muri divorce, ariko uri muri ibaza mu by'ukuri zirava hehe uyu munsi wa none? Ese nuko abantu bameze neza, n'ubumenyi bwinshi cyane buhari, n'iterambere ryinshi cyane rihari, umuntu arumva yihagije kuba wenyine? Ubundi se bwo waba uri wenyine, n'ubundi washatse umugabo uri wenyine, ibishoboka warabyihaye, amafaranga wari uyafite waba umucyurira kuyafite, wa mugabo waba ucyurira umugore ufite amafaranga ugiye wamererwa neza, n'ubundi nabo yihaye ibyo ashaka mu busore bwe. Nawe wa mugore we ushobora kubwira umugabo kumurusha amafaranga, ariko mu by'ukuri wamushatse hari icyo umukeneho kirengeje amafaranga wari ufite. Ndimo ndibaza rero kugeza uyu munsi wa none, ariko mbere yuko muhondana, subira mu rusengero, musubire mu rusengero, babakatiye imitanga. Dayimoni arohereza hanza, hari imyuka. Icyo utazi niba utazi Imana. Umuntu ashobora guhagarara ku irembo ryawe gusa, akavuga amagambo akohereza imbaraga z'abadayimoni. Wabyuka agasuhuza undi, bagapfa korogeti, bagapfa inkweto, bagapfa isogisi, bagapfa ikintu runaka. Ndagira ngo ubwire ngo nudakora, nudashaka Imana, ngo wegere Imana, wegere Kristo, igisubizo kizaba kimwe. Umurenge urahari, tugende tubikemure. Ariko kankubwiza ukuri ngo mu ijuru mwa mudatandukanye, no mu isura gabo, no mu ijuru kagabo. Ndagira ngo rero nkubwire ngo iki gitondo ni intambara ariko nziza. Pawulo aravuga ngo narwanye intambara nziza, ngo nsoje urugamba, ngo narinze ibyo kwizerwa. Warinda gute ikikurimo utarindiye mu Mana?